Mbega umwana, mbega umwana, ariko si kubutana muterese hafi no kungubita ubuhoro ndamukira, ariko ngiye kumutereta byange bikunde. Oh shit! Oh shit! Abahungu babuno nabo barayobe, musigaye mwirirwa mwiruka inyuma yo gukora akazi k'ababyeyi banyu. Twigendere. Oh shit! Oh shit! Ariko Diakoni nago abakobwa bo muri quartier bose banyange, ariko sika abandi batipe batereta bikemera. Nje byagenze ngiye kureba Mari ambwire kuntu babikora, icyo nzi cyo zana kwegukana. Oh my God! Yo na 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 yo yo. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh hell no! Hey, Mari. Really, nigga? Vipi man? No, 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 no. Byayoberanye rero, reka tuganire. Ibiki? Umva byanyobeye. Ibiki nyine byakuyobeye kutavuga? Ubu ngubu nta mukobwa n'umwe ngitereta mani nganyemere. Shawuro burezi uranzeka kandi ngubwira ibintu biri umurezi. Ako ubundi ntago bakuvugishisha, ntago bakubwiye. Nta muntu wari wambwiye. Niyo mpamvu majya kugushaka mubwira ute ngubwira inama. Bamubwira inama. Ngubwira inama. Reka buretse mugiye kukugira inama ya kigabo kandi nzi ko bizakora umuti, bizarya ndabizi. Niyo mpamvu singweme. Rero ngiye ngiye kugira umuntu inama. Ntabwo banzana hano ku muhanda ukuntu biba byimeze. Yitwaye tujyaga ku ruhande nkakugira inama kandi ugasanga umuti urakoze. Nta kibazo aho uranyereka niho turajya. Haguruka tugendere, ngiye kukwereka ahantu tugiye. Nta kibazo tugende. Nta kibazo nimba ari hano, reka icara aho ngaho. Urakukabuye. Nze nicaye hano nta kibazo. Icara aho. Ndeko nzana agatebe. Umbwire ikibazo ufite. Shaho. Umbwire ikibazo ufite ngo ni iki? Gatere neza. Mbwira mwanya wa ikibazo ufite ngo ni iki ngo ngikemure. Urebye rero nzigaye ndatereta umukobwa uwo ari we wese akangatira neza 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 pe. Abandi bajama ngabona bari kubatereta nta n'ikibazo barishimye, ariko njewe no kungubita bikajya kuzamo. Nese abo bandi bajama ntago bakubwiraga ikibazo n'ukuntu uko bigenda. Kari wo mwenye mari mba nzi ngo wenda urangira inama wambwira kundu mubikoragamwa. Umva mubwire rero, ngewe rero ukuntu bigendaga hano, iyo umuntu aje kundeba nkamukaraga umuti amerezaga 10,000. Bigahita bikemuka bikagenda neza, ngo bakunga kukwanga ngiki ntago bivagamo. 10 ni udufaranga duke. Ngewe niyo gahunda, ubundi gahunda igahita irangira. Si 10,000? 10 gusa. 10,000 nabi niyo bwaba ari 50. Yewe noneho nabi gukaraga ariko ndafite nkugukorera nguhereze unawujyana nkubwire n'ukuntu kuzabigenza. Uzi ko bageze naho kuja baranyaraho sha. Baka umva mbese ngabakunyayo abaguciye abagututse bose. Birahita birangira buretse wewe ngukorera imiti gusa. Waba ukoze umuti kabisa. 10 ryanje uburi hagaze. 10 rirahara amafaranga ntabwo yabuze abantu. Wanatuburiye benshi, umurezi we namutuburira gute? Reka nshaka ukuntu ndibutse hano dufite inkoko, buretse mutuburire noneho azagenda ari kuvuga ati mari ndakaze. Uko gaziri gutana namutuburira gute? Apo. Akashanda kabonye ikibazo kirakemutse. Ngiye kumutuburira iri si ibaba mari burangiye, ngiye kubatangira ndabatuburira iri, kandi ndi kubona aragira ngo ni nyacyo uretse sha. Umuti nawuzanye, ariko mbere yuko nguhereza umuti ugomba kubanza bankaraga amafaranga yanjye 10 se ubukungu iravuga 10,000. Umva garimo akira aruzuye kabisa, aruzuye. Yumva iri ngiri ibaba ry'amatene akira mbese rifate ukoze no ku rurimi wumve ni ijyanya rya original, ubundi igisigaye ngiye kukubwira ukuntu urabikoresha. No. Uhereza n'akabiriti ukuntu urabikora. Akira iki kibiriti. Noneho nonaha tuvugana ugiye kugenda umutegereze ahantu araca, ucungane nawe ukora iki, ureba ahantu arihagarika, namara kuyihagarika igihe waba ugenda urirasireho, ubundi ararizana sharaza ariko kwirukanka nonaha ubikora none iri baba nditwikireho baduka wowe. Umva kanze mbagere gira bwangu ndabatangiye sha, nzabajya nzabamara mari. Umva abandi bose ngiye kubatangira amafaranga, ngiye kujya amafaranga ku buryo nabo bazanyinuba. Umva paka ndanakubona. Evan ndaritwitse ndarihatwikiye ariko sha umva uriya we kanongere nanongezeho ariko ndamutsindira hano aracumbye wallahi. Umva noneho nzi neza ko arahita nyemera. Uyu muntu ukambwiye inkuru nziza nta kuntu ntayigira ziriya nshuti zanjye. Anita! Anita we! Muze mubwire inkuru Yatubwira rero. Umva iratangaje. Byagenze bite? Ntabwo nabona ukuntu mbibabwira. Ubwo ujya muri telefone ntabwo ari kumva. Umva mbabwire. Ambwiye agashya. Mana we uzi wa wundi nta nubwo mwabyumva. Mushirangiza ibintu ankoreye. None se uriya muntu uri hariya ari gukora iki? Umva, menya arimo kuroga. Tugombe tumubone.